Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabaramukije bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndi Bibiane Imana ishimwe, mbahaye ikaze mwese kuri Bibiane TV, umuyoboro w'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndabaramukije rero kandi nkomeje kubaha ikaze kugira ngo muze tuganire, duhugurane, dusangire ijambo ry'Imana, kuko nibyo kurya by'umwuka, nibyo kurya by'umuntu wacu w'imbere. Birababaje kandi biratangaje kubona twita ku muntu w'inyuma kandi nta kindi azabora, ariko umuntu w'imbere wazahoraho iteka, kandi ni uzacirwa urubanza ahembwe cyangwa ahanwe. Nicyo gituma dukwiye kumwitaho tukamugaburira, kugira ngo ubwo umwami Yesu azagaruka azasange afite ubuzima buzima. Egro, nkomeje kubararikira kuza gukurikira kino kiganiro ngiye kugirana namwe. Turabizi neza yuko ijambo ry'Imana ari byo byo kurya by'umwuka, kandi ibyanditswe byera nibyo bitubwira ngo muzamenya ukuri, namwe ukuri kuba bature. Ndabifuriza nshuti zanjye kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana rikababatura kandi mukaba mubatuwe rwose. Ikindi kandi ndabifuriza yuko mwayoborwa n'umwuka w'Imana, kuko abayoborwa n'umwuka w'Imana bose abo ngabo nibo bana b'Imana. Turabizi neza rero ko turi abanyantege nke, nta na kimwe twakwishoboza, kandi reka bitunanire koko, abanzi turwana ntabwo ari abantu, ni ibikomangoma n'abagenga b'isi y'umwijima, imyuka y'ahantu ho mu kirere. Iyo myuka irakomeye cyane, ariko iyo turi kumwe na Yesu Kristo turanesha kakahava. Ni munyemerero duce bugufi kugira ngo dusabe imbaraga zitubashisha byose, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Tugiye gusaba imbaraga zidushoboza byose. Data mwiza, izina ryawe rihimbazwe. Uri umuremyi w'ijuru n'isi, ibiriho, ibyo tubona n'ibyo tutabona, tuzi ko ari wowe wabiremye, ni wowe wabihanze. Duciye bugufi rero kugira ngo utubabarire ibyaha byacu byose, twizeye amaraso y'umukiza wacu Yesu Kristo, kandi yadusezeranyije imbaraga zizadushoboza byose. Igihe cyose twizeye amagambo ye uko yatubwiye, dushobozwa byose rero n'izo mbaraga za Kristo. Turasabye rero ngo aziduhe, zidushoboze byose, zidushoboze kuvuga ibitunganye, zidushoboze kuvuga ijambo ry'ukuri, kandi ribera ibyo kurya abagiye kuryakira bose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Uyu munsi nezerewe cyane kuza kuganira namwe ku ngingo ivuga ngo ninde wundi ukwiye gupfukamirwa. Turabizi yuko icyubahiro cyose giharirwa Uwiteka Imana ishobora byose. Icyubahiro rero Imana ikeneye harimo no gupfukamirwa, gusengwa, kuramywa. None uyu munsi wa none nje kubabaza, nanjye nibaza ngo mbese ninde wundi ukwiye gupfukamirwa hano kuri iyi si? Ninde muntu ukwiye gupfukamirwa? Yaba atari umuntu se? Ko mbona se hari abantu benshi bapfukamirwa, ariko se Imana yo ibivugaho iki mu ijambo ryayo ry'ukuri? Muri wa muyobozi utayobya, muri rwa rumuri rutumurikira aho tunyura hose, muri rwa ruzitiro rutuma tutayoba ngo dutane duti inzira. Nimunkunde rero dusome ibyanditswe byera, niho ukuri kose kuri. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 42 umurongo wa 8. Ijambo rihanditse riravuga ngo ndi Uwiteka, ni ryo zina ryanjye, icyubahiro cyanjye sinzagihundi, n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe. Haleluya. Ni Uwiteka, ni ryo zina rye, ahoraho kandi ntahinduka.
nta n'agacu ko guhinduka kamugaragaraho. Icyubahiro cyanjye n'Uwiteka uvuga, sinzagiha undi, nta wundi wafata icyubahiro cy'Uwiteka. N'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe. Birababaje kubona icyubahiro cy'Uwiteka cyo gupfukamirwa, cyo gusengwa, cyo kuramywa, cyo kwinginga, twagiha ibishushanyo bibajwe. Icyo byabihagarariye icyo ari cyo cyose, Uwiteka arirahiye ko icyubahiro cye atazagiha undi, n'ishimwe rye atazigera ariha ibishushanyo bibajwe. Twakomeje tugiye nanone kandi mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 48, umurongo wa 11. Ijambo rihari riratubwiye ngo, ku bwanjye nzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Icyubahiro dukwiye guha Uwiteka harimo kumusenga, harimo kumuramya, harimo kumupfukamira. Aronge arirahiye kandi ngo, ubwanjye ninjye uzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzigera ngiha undi. Nanjye nakwibaza ngo, mbese ninde wundi ukwiye gupfukamirwa? Ninde wundi ukwiye gupfukamirwa? Noneho akaga, icyubahiro cy'Uwiteka n'ishimwe rye ko hari ababiha ibishushanyo bibajwe, kandi Uwiteka yirahiye muri Yesaya 42:8 ngo, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzagiriha ibishushanyo bibajwe. Ibishushanyo bibajwe akadomo, ibyo bishushanyo bibajwe uwo byaba bihagarariye uwo ari we wese, kirazira kikaziririzwa gupfukama imbere yabyo, kuko Uwiteka yirahiye ko icyubahiro cye cyo gupfukamirwa nta wundi azigera giha, kandi ntazemera ko itsinda rye ritukwa, risuzugurwa kubera ibyo bishushanyo bipfukamirwa. Twagiye nanone nkunda kubasomera ibyanditswe kugira ngo amagambo yanjye abe make, ahubwo mbasomere ibyanditswe byera, kuko ni mu kuri kose guhishe, niho dukura urumuri. Twagiye muri mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko, ibice 7, umurongo wa 7 kugeza ku wa 13. Ijambo rihanditse riravuga ngo, bansengera ubusa kuko inyigisho zabo ari amategeko y'abantu. Ngo bagira bate? Ngo bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. 8, itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Ngo ngwiki? Ngo itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. 9, kandi ati, musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muzirure imigenzo yanyu. 10, kuko Mose yavuze ati, wubahe so na nyoko, kandi ati, uzatuka se cyangwa nyina bamwice. Nyamara mwebwe ho muravuga muti, umuntu nabwira se cyangwa nyina ati, icyo najya kugufashisha ni karubani, bisobanura ngo ituro ry'Imana, muba mutakimukundiye kugifashisha se na nyina. 13, nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande, kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Aha kuri 13 aratubwiye ngo, nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa. Ijambo ry'Imana iyo murihinduye ubusa kugira ngo mwimike, mwimakaze imigenzo yanyu yababaye makarande kandi idafite aho ihuriye n'ijambo ry'Imana, aho mwakagendeye mu ijambo ry'Imana ry'ukuri ngo mukore icyo ribategeka, murorere gukora icyo ribabuza, mwebwe ibyo murabyirengagiza mukarihindura ubusa kugira ngo mwimakaze imigenzo yanyu yababayemo akarande. Kandi si n'ibyo mukora gusa, ngo hari n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Niko Mariko 7:13 hatubwiye.
Nk'uko rero Yesu yifashishije amategeko ya Mose, akabere ku buryo mwihaye kuyasuzugura ngo mukomeze imigenzo yabayemo akarande, muhindura ubusa amategeko, uko niko nanjye ngiye kuyashingiraho ngo mbere ku buryo muyahindura ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu yamanjwe idafite shinge, idafite ishingiro mu butumwa bwiza cyangwa se mu byanditswe byera. Amen. Tugiye gusoma mu kuva ibice 20. Aha nganagira ngo tuganireho gato cyane. Abantu benshi bakunda kumbaza ngo kubera iki ukunda kuvuga iby'abandi batavuga. Yego nyine, ngomba kuvuga iby'abandi batavuga kubera yuko nyine urumva ko hari icyuho. Nta muntu kivuga ku mategeko y'Imana, nyamara aba ari ukugira ngo muyahindure ubusa, kugira ngo mwimakaze ya mihango n'imigenzo yanyu ipfuye. Amategeko y'Imana ni ntakuka kuko agaragaza imico yayo, kandi Imana ntiyigeze ihinduka kuva mu itangiriro kugera ku byahishuwe uko byanditswe muri iki gitabo cyera aricyo Bibiliya. Ntago amategeko y'Imana yigeze ahinduka kandi ntazigera ahinduka. Niyo mpamvu rero muyahindura ubusa, niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo mukayahindura ubusa, mugakomeza imigenzo yanyu yababayemo akarande. Mujya mwibeshya cyane, iyo migenzo yanyu n'imihango yababayemo akarande kuko imaze igihe kirekire, mukagira ngo hari za zimangatanya ukuri bikunde. Ntago bizashoboka, ukuri guhora ari ukuri, naho ibinyoma byaza bikagupfukirana, ukuri amaherezo kwishakira inzira. Ukuri rero kuri kwitamurura binyuze ahantu henshi hatandukanye, mu nzira imwe ukuri kuri kwitamururiramo. Ni muri ibi byanditswe byera mba ndi kubahereza. Reka rero tugende turebe ukuri kw'ijambo ry'Imana, uburyo ya mategeko y'Imana muyahindura ubusa kubwo gushishikariza abantu gukurikiza amategeko n'imihango n'imigenzo ipfuye, nyamara mukirengagiza amategeko y'Imana. Tugiye gusoma kuva ibice 20 umurongo wa 4 tugeze kwa 6. Aha mbibutse neza ikintu turi kuganiraho. Turi kuganira ku ijambo rivuga ngo mbese ninde wundi ukwiye gupfukamirwa? Ni iki kindi gikwiye gupfukamirwa? Aha ngaho ijambo ry'Imana riraje ribitubwire neza. Umurongo wa 4 haratubwiye ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe, igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Imana yacu Uwiteka ni Imana ifuha, ifuhira icyubahiro cyayo, ni cyayo yonyine. Ntizagisangira n'undi, ntizagisangira n'ibishushanyo bibajwe. Uwo byaba bihagarariye uwo ari we wese, ni Imana itagira ikigereranywa nacyo, ni Imana itagira ikishushanywa nacyo, ni Imana yihariye icyubahiro, kuramywa, gusengwa, gupfukamirwa n'ibyayo yonyine. Uratubwira rero hano ko ari Imana ifuha. Mpora abana gukiranirwa kwa base kugeza ku buzukuru n'ubuvivi bw'abanyanga. 6 nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye. Ngo bakitondera iki? Nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuru babo bibihe 1000. Amen. Ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa gisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru, yego, cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere,
ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranirwa kwa base kugeza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye. Banza umenye amategeko y'Imana ngo nayahe, ya yandi mwasimbuje imihango n'imigenzo na karande bidafite aho bishingiye. Dukomeze dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye gukomeza turisoma mu migani 28 umurongo wa 9. Tugiye gukomeza dusome ibyanditswe. Imigani 28 umurongo wa 9 haranditse ngo uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Ahari wenda ndagusomera amategeko y'Imana ukica amatwi. Nyamara uyu munsi wa none umva uko Imana ivugana nawe ngo uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Twagiye twakomeje ubwira uwumva ntavunika ndabizi. Twagiye gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 3 umurongo wa 17 turageza ku wa 19. Haranditse ngo mwana w'umuntu, nakugize umurinzi w'inzu ya Isiraheli, nuko wumve ijambo ryo mu kanwa kanjye, ubumvishe ibyo mbaburira, nje kubaburira mu izina ry'Uwiteka. Nimbwira umunyabyaha nti gupfa ko uzapfa, nawe ntumuburire cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha, umwihanangire za kuva mu nzira ye mbi ngo ukize ubugingo bwe, uwo munyabyaha azapfira mu byaha bye, ariko ni wowe nzabaza amaraso ye. Haleluya. Dukomeze. Ariko nuburira umunyabyaha ntave mu byaha bye cyangwa mu nzira ye mbi, azapfira mu byaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Imana ibaha umugisha mwese muri gukurikirana aya magambo y'ubugingo. Ngo nimbwira umunyabyaha nti gupfa uzapfa, nawe ntumuburire cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha umwihanangiriza, nje kuvugana namwe mbihanangiriza. Igituma muri abanyabyaha ni ukubera yuko mukora ibyangwa n'Uwiteka, ni ukubera yuko mukandagira amategeko y'Uwiteka nkana, mukayasimbuza iyo mihango n'imigenzo yanyu idafite aho ishingiye mu byanditswe byera. Aho niho twahereye dusoma mu butumwa bwiza bwa Mariko ibice 7 umurongo wa 4 kugeza kuri 13, ngo nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande. Kandi Yesu yababwiraga aya magambo ayifashishije uburyo itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Muri Mariko 7 umurongo wa 8, ngo itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Ese itegeko ry'Imana ubundi urarizi? Ngo bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu, amategeko yashyizweho n'abantu, yasimbuye amategeko y'Imana ryari? None Imana iravuze ngo munsengera ubusa, kuko inyigisho mwigisha ari amategeko y'abantu, aho kugira ngo mwigisha amategeko yanjye, nge Uwiteka Imana mwigisha amategeko y'abantu. Ubwo rero nje kubaburira mbabwira ngo mwebwe mwese mwigisha amategeko y'abantu, aho kugira ngo mwigisha amategeko y'Imana, musengera Uwiteka Imana ubusa.
mubyumve nje kubaburira, kuko ijambo riratubwiye ngo nimburira umunyabyaha ko agiye gupfa ntumuburire cyangwa ngo umwihanangirize, uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, ariko ni we nzaryoza amaraso ye. Nyamara numuburira akanga kumva, uwo munyabyaha azapfa, ariko nta rubanza rw'amaraso ye ruzaba rukuriho. Ntabwo rero nagira amahoro, ntaje kubaburira, kandi ndi kubona imbere yanyu hari icyobo mugiye kugwamo, kuko mwigishijwe nabi. Amategeko y'Uwiteka si yo mwigishwa, ahubwo mwigishwa imihango n'imigenzo y'abantu byababayemo akarande, ariyo mpamvu mugenda mugapfukamira ibishushanyo, kandi Imana yari irahiye ko icyubahiro cyayo cyo gupfa kamirwa itazigera igihundi, kandi ku izina ryayo itazemera ko ritukwa, n'ishimwe ryayo ntizigera iriho ibishushanyo bibajwe. Kirazira y'ubwayo rero iraje, ibyikorere. Amen. Kandi ngo uwiziba amatwi ngo atumve ukuri, atumve amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira ku Uwiteka. Ha, ijambo ry'Imana riravuga ngo niwumva ijwi rye uyu munsi ntiwinangire umutima. Menya ukuri, ukuri kuri mu ijambo ry'Imana, ubaturwe, va mu binyoma bidafite aho bishingiye, bidashingiye mu ijambo ry'Imana, ahubwo rishingiye ku mihango n'imigenzo ipfuye yabaye akarande kuva kera, kuko iyo mihango n'imigenzo yarigishijwe icengera mu maraso ndetse no mu misokoro, bituma izihindura ubusa ijambo ry'Imana ry'ukuri. Uyu munsi rero ari mwe mubigenderamo, ari ababibigishije, mwese muriho urubanza. Uyu munsi nje kubaburira ngo mwisubireho bikitwa uyu munsi, mwumve iki ijambo ry'Imana rivuga, aba ari cyo mukora, mwumve iki ijambo ry'Imana ribategeka, ari cyo mugenderamo. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo muzabigishwa banjye nyakuri nimuguma mu ijambo ryanjye, kandi ngabayoborwa n'Umwuka w'Imana, bose nibo bana b'Imana. Umwuka w'Imana niwe uboshya kujya gupfukamira ibishushanyo, niwe. Mwisubireho bikitwa uyu munsi. Naho nakumvwa n'umuntu umwe, naho nakumvwa n'abantu babiri bakisubiraho, bizatera ibyishimo mu ijuru, kuko kujya mu ijuru si umubare, kujya mu ijuru ni uguhinduka, kandi tugahinduka duhindutse ko tukabaturwa rwose. Nta kindi kibatura ni ijambo ry'Imana. Ngo bakwiyambaza bate uwo batarumva? Bamwumva bate se ntawamubabwiye? Bamubwirwa bate se ntawabatumye? Uyu munsi nahagurukijwe n'Uwiteka kugira ngo nze mbaburire, muve mu binyoma mumazemo imyaka n'imyaka, muve mu bihimbano by'abantu, mukurikize ijambo ry'Imana, mukurikize amategeko y'Imana uko ari. Kuko Yesu tumaze kumwizera yayanditse mu mitima yacu, kuyakurikiza ntago bikitugora, kuko turakora ibiturimo, yayanditse mu mitima yacu. Amen. Ndabakunda cyane. Ahari wenda wakwisuzuma ukareba neza niba ugendera mu ijambo ry'Imana ry'ukuri, cyangwa se ugenda uyobowe n'imihango n'imigenzo yabaye akarande. Imana y'amahoro ibaho umugisha, niko mbasabira. Ibamurikire umucyo w'Imana, ubamurikire Umwuka wera, niwe udushoboza byose, niwe umurika ahatabona, niwe urasa umwijima ugahunga, kandi niwe wemeza bisi by'ibyaha bya. Nibyo koko, abantu benshi ntago bakunda kumva ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ni inkota, irakomeretsa ariko ikomora, n'inyundo iramenagura ibyo bitare byubatswe na Satani imyaka n'imyaka. Ijambo ry'Imana iyo ribigezeho rirabijanjagura, rikongera rikarema bundi bushya. Ariko se uraryemereye? Kandi ibyo nkubwiye ubigenzuze ijambo ry'Imana, ubigenzuze n'Umwuka w'Imana waba uri muri wowe. Ihane rero niba usanze wari
warihaye gukurikiza imihango n'imigenzo by'abantu, amategeko y'abantu bayasimbuje amategeko y'Imana, akaba ari byo wakurikiye, ukirengagiza ijambo ry'Imana rikubuza ngo ntuziremere ibishushanyo bibajwe, ntuzabyikubite imbere, kandi ngo icyubahiro cy'Uwiteka Imana ntizagiha undi, ubwabyo izabyikorera, izabyikorera. Urindire se ko izabyikorera? Uwanze kumva ntiyanze no kubona. Ntago ari iterabwoba ngo ushyiraho. Imana ni nyirimpuhwe, itinda kurakara, igira urugwiro, igira ibambe, ariko igirakara. Igihe kizagera izihembe kandi hane, ihana banze kumva ukuri bagahitamo ibinyoma, ihana banze kugenda mu irembo rifunganye bakagenda mu nzira y'igihogere. Nyamara inzira ifunganye ijya mu bugingo buhoraho, inzira y'igihogere igana irimbukiro. Hitamo nonaha, isubireho bikitwa uyu munsi. Amen. Yarirahiye Imana, yarirahiye, yarirahiye Imana, yarirahiye. Yavuze yuko icyubahiro cyayo itazagiha undi, kandi ntizemera ku izina ryayo ritukwa. Isubireho, Imana iraje ibyitunganyirize, si iri tegeko ryonyine, n'ayandi n'ayandi. Kuko ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Mariko ibice 7 umurongo wa 13 baratubwiye ngo nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa, kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababaye makarande. Kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo, hari andi mategeko menshi mwirengagiza, mukimika imihango n'imigenzo idafite aho ishingiye, mugahindura ubusa itegeko ry'Imana Data ushobora byose. Ntabwo nshaka gukomeza gutinda, ahari wenda waba wumvishe ijwi rigukomanga, winangira umutima. Yesu niwe uvuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, kingura, kingura nze nsangire nawe, nzi mbane nawe. Kandi wabonye Yesu aba yabonye byose. Reka dusenge. Imana Data mwiza, ndagushimye mu izina rya Yesu Kristo, ngushimiye ijambo ryawe rikomeye, ijambo ryawe rimeze nk'inkota, rirakomeretsa ariko rikomora. Ndakwinginze kugira ngo rize rishwanyaguze imitima y'abagiye kuryakira bose, kandi ryongere ribaremareme bundi bushya, baherukiraho gukora ibidatunganye, ahubwo bakora ibyo wategetse, bya bindi wandikishije mu ijambo ryawe, ngo ritubere urumuri, ngo ritubere umuyobozi utuyobora mu kuri kose. Turasenze kandi ngo umwuka wawe wera akomeza duherekeze mu byo dukora byose, mu byo dutekereza, mu byo tuvuga, abane natwe, kuko ni uzadushoboza byose. Twambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.